Uyu mukobwa yagiye atuzimanira amati wabo mu murera hariya tukasanga umuhari utenyuruye ndavuga nti nanjye hari impano mugomba ngomba kumusabira none iyo mpano rero urayifite ndagira ngo guherere iri joro ugende wiyandayande uyu mwana mukure muri rubanda umwicaze mu nteko y'abadepite aya matora ndashaka ko Aline aza gutsinda ijana ku ijana
Sama jejejo mushitsi w'icyubahiro hani wacu kwa Fideli. Yarambwiye ngo iteka n'iteka kimara kuhagera tuzabanza dushimira Imana umwinginzi w'umuryango Pasteur shimira Imana dukomeze. Data wa twese uri mu ijuru. Ndagushimiye mu izina rya Yesu umukiza wacu. Gushimiye ubuntu bwawe n'imbabazi zawe nyinshi. Gushimiye kugira neza kwawe gutangaje. Watugire neza muri uyu muryango. Uyu munsi wongeye kutugirira neza. Mugaragwa wawe Sama akoze ubukwe bwiza. Mwami wanjye Yesu ndagushimiye. Nuko uyu mugoroba mwiza turi ahantu muri ibi birori. Komeze kubana natwe. Mwuka w'Imana yururuke. Ibyo dukora byose dukorane nawe. Turagusabye kugira ngo tugire neza. Gahunda zose ziri imbere turazisengeye. Komeze gufasha abakozi bawe. Uyobora gahunda. Abaganira ibiganiro byiza. N'indi mirimo yose ikorerwa ahangaha. Ndagusabye kugira ngo ibonekemo cyane. Urakoze kumvise gusenga kwacu. Ndagushimye kubikoze mu izina rya Yesu. Amen. Amashyi menshi ku Mana. Hanyuma ndagira ngo Arine ndetse hanyuma Samu banza wakira umushyitsi ugize. Musomye kuri ubwo buki butagira ibishashara. Uwo mushyitsi ugize hanyuma musomye kuri ubwo buki buzira ibishashara. Amashyi nubwo nta yari ahangaha ariko icyo nzi cyo ati naragukunze kandi nzagukunda mukunzi mushyitsi w'imeni wacu. Ati soma kuri ubu buki bw'umukipfu twari twaguteguriye iwacu. Ari nati nange reka nkwishyure sheri. Ati nange reka nkwishyure sheri. Byiza cyane, byiza cyane, byiza cyane, byiza cyane. Pare na Marene mukomeze kwimenya. Mbacungura amaguru muca kabogi, muca kabogi. Hanyuma Fie Donneri Garso Donneri buri muntu wese nuwe. Mufate byicaro hariya na hariya namwe muzatubwira ejo bu. Iyo mushitsi umwitegura ni kubwira Imana yaratubwiye ngo iyo mushitsi umwitegura kubura umuharuro ariko gategura n'izimana. Nagira ngo rero wigire imbere ku kirandaryi muvunyeho be hanyuma utumire ku gicuma. Nigize hino katyo ntanye n'ubwo duherukana muraho pase yesa shimwe shimwe cyane muraho turamahora mikono nigize hino nakire umushyitsi wacu tubahaye ikaze umuryango wa Fideli. Murakoze turabakunda kwa mazimaka. Ntabwo tubazanya amoko, tubazanya uturere, tubazanya ngo muri abakristu, tubazanya abagore urusyo baruhamije ingasire bagushakira inturire itatubuza gutumbira ijuru. Nagira ngo rero mpakire by'umwero w'umwaka uburyo tuguze Imana byose n'amaka uyu munsi. Zahinusha kira mpakire na yombi. Hanyuma uwo mwana ajyane hariya ku rugatiro udahirika ahashyire uruhonurikira akomeze akomeye. Uwavuze isengesho aba yatavuzemo ibijyanda njye nawe ibiganza byacu birera avuga amina twimwire. Amina. Turabashimiye. Hanyuma rero nyakubahwa Theoneste yaba ingoro yaba ibyicaro yaba abataramye n'amazimano biri aha nta wundi mushyitsi w'icyubahiro niteguye uretse wowe. Wicare ugwe neza bakwakirire imfura mwagendanye. Nimushaka kuganira urahabwa umwanya kuko ijambo murarihorana iwacu. Murakoze. Murakoze. Ntitwashimira abaduhaye umwanya n'ijambo. Ababyeyi b'abahanga mu kuganira ariko tukabahanga mu kubima amashyi. Oya ndashima kandi nkananenga. Aya mashyi ahuye n'umusaruro mutanze ungana n'uko mungana. Aya mashyi yari ayanjye ni mutanga y'ababyeyi.
ibyo byo ndabishimye mubyeyi musabye mungu ndagira ngo mumenyeshe ngo nkimara kubona umushyitsi Theoneste nabonye ko atari ishokera izindi bitambwira abana bajya mu ngamba barumuna banjye ba fiyete bagiye guseriva za fiesta ba staratoni baserive za astro ba spiriye baserive za sprite kandi nanone ba soranje baraseriva za orange n'ukenera amazi bamukome ikiziba bamuha amazima utarasenda agasembuye biramureba yijyane ku kabari hano twakire Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza mwese nimuvuge ngo antiye uyu munsi niyo mpamvu Imana ibashyizemo ngo muziberemo mu mahoro nubwo mutangiye uyu munsi niyo mpamvu Imana ibashyizemo ngo muziberemo mu mahoro mutangiye uyu munsi niyo mpamvu Imana ibashyizemo ngo muziberemo mu mahoro kuva korona yaba nibwo korali yaririmba nkumva ndi mu mavuta
mukanya ndaza guhanura abantu babe mu maso mwuka wera yamanutse kandi amanukiye mukanya ndagira ngo Sam mwongere musubire mu byicaro murakoze cyane Sam uzi ko ntari nzi kuririmba bintunguye none ahangaha bagukomere mu mashyi mu izina rya Yesu kugira ngo tumubashyikirize tubereye ko isezerano ntabwo rihera kandi ntabwo twagiranye ntabwo dushobora kugitatira mu izina ry'umuryango rero nguriya Aline turamubashyikirije bose babireba murimo kubyumva tuvuga ari nka business ufite injugu bikajya biturika gutyo ubwo havamo ikintu hanyuma ko ntumva impundu mbabwire bamusubizeyo abagore ntimumushaka uko nuko murakoze rero ubu ni ubutumwa bw'umuryango narinzanye kandi umutima wanjye uraruhutse kuba mubwakiriye kandi ngira ngo mvire rimwe umunsi uciye ikiwe ubwo amazi yatembye ageze mu bindi bihugu ageze kure ubwo rero mu kanya nimuza kudukundira nk'uko natwe tutajya tubarushye mwatugendereye mwaza kuza kuduha agakoni ukajya no kutwereka aho abana azarambika umusaya murakoze twongere tumushimire mubyeyi Theoneste ndagushimira cyane ndagushimira ko impindura mwayerekeyeho Imana yayishyize igihe barema mutayimuriye ku rurimi mugende mwaduhekeye akaba ariwe twabasabye rero waje ufite ubutumwa bw'umuryango bagutumye kubera icyizere bakugirira ariko nanjye ngiye kugutuma kubera icyizere ngufitiye ujye udushimirire umuryango wa Mazimako ariko cyane cyane udushimire ba nyirasenge w'uyu mukobwa bagambiye bakarambye abandi bagatsinda akabiro bishingikirije akaboko bakamubwira ko ari imururi ibanga ntirwiga umwari ukuze wakundiye abamwibarutse ubabwira uti mwahaye abatagira ubugungu uti mwahaye abatagira ubwandu na mba uti nabo nibo basaba bazabaha babwira uti umuryango wa Fideli turabizi ko ibihango by'abanyarwanda ari umunani ariko ku isonga igihango cya kimwe kikabanza ubuheta bikaba kugabira n'inka kuko kugabira inka yirukana rwona karwanya bwaki ariko ishyize ikimasa hasi kijyana mu gikomere umwana akabona amarezi kugira ngo azarwanye ubujiji rubanda rutazakota niyo mpamvu icyo gihango nacyo tukivuga kandi tukagitsimbataza igihango cya gatatu ni ugushyingirana aricyo turemye none babwire ngo turabizi ko iyo abanyarwanda barema igihango bavuga ngo ugitatira kiramwica babwire ko iki gihango tuzakibungabunga umwana azaba mu iteto nagira aho asitara ntabwo tuzamuhutaza azajya amenyerwa abahugura bareba ababyeyi bose buje impanuro muryame rero mushyire umutima ku ishyaha kandi mwakoze cyane kutuzanira umwana ndishima cyane kubona ari wowe umpekeye uyu mukobwa uri umusomyi wa bibiliya kandi uri umuhanga ntabwo ari abantu benshi bemeye kwijishura abo bibarutse Manowa kugira ngo atange Samusoni byaragoranye cyane Aburahamu kugira ngo atange Isaka ku Mana yamumuhaye byasabye gutekereza n'imvune nyinshi Imana nayo kuduha Yesu Kristo byasabye inama abakane babaye mwebwe rimwe muduhaye umwana mudafite imfune hanyuma rero muryango wa Fideli na Jean Bosco mwiriwe mwabibonye mute mwabonye umuhungu Samweli ukuntu yegamye kubera rero ko afite izina riva mu gisekuru cy'abami nawe arega kugira ngo ni umwami byaryoshye ndagira ngo Samweli ahaguruke
haguruka iyi nshuro niyo ya mbere na nyuma ngiye kuguha zeru kandi bucuke ujyubona amanota yuzuye icara uhaguruke ndagira ngo uhaguruke nk'umuntu w'umugabo waturengeje impinga agafata imbwa nabibonye zeru uhereye none harayisezere yabonye ijana ku ijana ariko atuba ari umuhanga n'ubundi hanyuma rero ndagira ngo uramutse uwo mukobwa mu izina rya twese umuramutse kandi sinshaka amazamu hagati ibyo bintu byasezerewe ndagira ngo mukize abarokore bato batazabona muramukiriza ahandi bakavuga bataba nabo baraguye ubuherere none hazajya muramutsa mugundira mube mubizi hanyuma rero muryango wacu nabuze pozisiyo mpagararamo ntabwo nzi niba mpagaze neza nshaka kubareba mwese ariko ntabwo mbishoboye mwese impande eshatu reka ngihanire samwe muzahangaha ngwino mbaruza umwana abone gakondo iwacu mpereye none hajye mu nshingano zacu ajye ajya kwa Mazimpaka nk'umushyitsi muzane uhagarara hano ku kirandaryi kera nyakubahwa Jean Bosco mu kibero mugomba ndagusaba ko wigira imbere ukashyira ukazana abantu wenda nkwerekaho inzoga zawe zagiye nkwerekaho inka zawe ziri akira umukazana muramutse umwakire mu bana bawe ajye mu nshingano zawe uhereye nonaha uzamubazwa kugeza ashaje ramutse afideli intore itavuga amagambo y'ibihano samweri fideli ariko nawe arakavuga simba rukiriye ndagira ngo mu cyoro mugomba uhamagarire mama niba ari uko umuhungu azeho tumuhe umukazana we n'indi nzira nzira nawe dore rero Jean Bosco murabona ko ahagaze nk'umutunzi wazo uyu mwana ntabwo azasomeza umushogoro mu gihe mama nguwo umukazana wawe mwakire mu bana bawe amashyi tuzayaba hejuru nyakubahwa Jean Bosco bibiliya yera ni igitabo cyandeze kimbuza kubyatabyata mu byaha nasomyemo ijambo rivuga ngo nta mugaragu uruta shebuja iyo nihakura munsi uyu mukazana mbere yawe nari kuba nihaye icyubahiro ntakwiye none ubwo umaze kumuramutsa na mama muramukije mu burenganzira nanjye muramutse ngwino hano uramukanye samwe rahino mushime nawe raho hindura umusaya abafotogarafe zirakora neza heza hagurukira ndashaka ifoto nziza nabibabwiye nkunda amafoto muzamenye ko ari indwara mundwaze mutyo ariko abafotora ntimukajye mumesha nta nuko munze akageso mumugire ngo byatunga nzajya asubira inyuma nzibabaze hanyuma rero nyakubahwa Jean Bosco ni wowe uri ku ruhembe rw'umuryango wa Fideli kandi kuba uhari turasusurutse uri imyugariro iwacu uyu mwana twari tumwitezeho ko adukorera ibyo adukoreye none uyu mwana w'umukobwa aradusanze inshingano zawe ni uko mu muryango hiyongeye uyu mwana kandi umurunga w'inyabutatu ubaye umuryango wa Mazimpaka kuko uhereye noneho abanzi babo bazaba abanzi bacu kandi ubanga ntadukunda tuzafata inshyimbo tubarwanye mpaka twese twunze ubumwe uyu mwana rero uzamuha itetu umutongere neza ntazagira ubwo azinga umunyamugahanga
ntazagera ugatungwa na mukaru kandi ukamamati wawe. Nubona Samweli bikabyanga Rwanda Revenue yateyemo ugukora ku ikofe uyu mugore n'imisoko. Hazasiba isoko kandi ufite ku ikofe nk'uko tuburigenza. Uzabatongere neza, batongere guhaha ibitaha, batubyane n'abantu. Uyu mwana umutinyure ko iwacu tutipfumba se inda zitaguye ku mugongo, aduhuburiza ubuheta buheture kugeza ageze kuri banyabyembe. Kumubyaza umusaruro. Hanyuma rero mama, weho ndagushima cyane, inama zose zitugize abagabo uzifitemo uruhare. Uyu mwana aje gusanga ariko ntabwo ari mukeye. Uyu mwana uzamenyera imbuto nzima. Umubera umujyanama kuruta kumubera nyirabukwe. Ubwira ibanga umugore akoresha kugira ngo asazane n'umugabo kandi amwihariye. Icyo zaba ari ryo banga rikomeye. Ariko inkunga ngusaba kuri uyu mwana. Uzamubwira icyo umuhungu wawe akunda, kuko icyo abahungu bakunda kimenywa na ba nyina. Kugira ngo atazashya amaso atetse, Samweli akamena urugo akaza kurya iwawe, kuko ari wowe uzi icyo wamumenyereje. Mwana umwigishe kurungu. Nyiri ibanga azasazane n'uyu mwana batarambiranye. Bababyeyi we rero, ndagushimira ko utarwanyije igihe nari mpaye izi nshingano, wagiye kwaha impumbya, nkegera urugo rufatira iry'iburyo, none dore mpaye impundu ntabarutse, icyo cyubahiro nzahora nkikubona. Nawe ndagushima cyane ko wampaye ikuzo, ukampa inshingano, ntuzirwanye. Mu bagabo bose uzi nanjye nzahora nguha icyo cyubahiro wampaye. Musubire kwicara, nsigarane abahungu. Samweli, ntibitunganye? Kanyarira uzajya kuhasaba iterambere, ntuzahasaba umugore, sibyo? Banguka ngo tabare, uzahasaba inzu, ntuzahasaba umugore. Kuri kizabonwa uzahakura abana, ntuzahakura umugore. Ubu mu bibazo wari ufite, icy'ingenzi kigiye uruhande rumwe. Wateraga imbere utekereza umutwe umwe, none ibaye ibiri, ubu murakungahaye nabibonye. None rero, mu bintu wari uzi hari ibintu ugomba kongeramo. Imbere y'inyegamo ndashaka ko hazajya hatamba neza, kandi hagasasirwa indi. Iteka ryose ujye uzirikana ko ujya kwerekeza imbere ye, nta mbereka igomba kuhabanza. Habanza umutima, ingingo zikaza kunogereza igikorwa. Imbere y'inyegamo baracoca, bagacaca, bagacacacaca, byaba ngombwa ukavuza n'ubuhuha kugira ngo ikindi kinyuruke. Iyo bigenze gutyo, nibwo Imana izikigizayo urujijo, ikabakoma amajune, muri iryo joro hakaboneka ikibondo, ukazabona uko ujishe mugongosha. Kazabwajambo sikona mukecuru bakareba isake n'igitoke, tukabakanda ibirenge, tukabunga umugongo, mugasubiranye. Ubu rero, gushije ikivi gikenewe, ariko utangiye akazi. Uyu mukobwa yagiye atuzimanira amata iwabo mu Murera hariya, tukasanga umuhore utenyuruye, ndavuga nti nanjye hari impano ugomba kumusabira none. Iyo mpano rero urayifite. Ndagira ngo guhera iri joro, ugende wiyandayande, uyu mwana umukure muri rubanda, umwicaze mu nteko y'abadepite. Aya matora ndashaka ko Aline aza gutsinda ijana ku ijana. Nutora agatora ijana ku ijana, Simba ashaka ikigarasha. Sibyo? Hanyuma rero bana banjye, muzarambe, muzarambane, kandi ntimuzarambirane. Wajyaga gusenga uzajya uvuga ko mugiye gusengana, wajya gukora ukavuga ngo ugiye gukora, uzajya uvuga ngo mugiye gukorana, wajya kujya kuryama, muzajya mujya kuryamana. Ariko icyitonderwa, kurya ntabwo ari ukuryana, muzahore musangira. Kurya ni ugusangira, muragasangira byose na bose, nibisaguka uzasagurira amasoko. Umwana wanjye atangira iteto rero, ajya bumba umuntu agiye kumira akantu mutamitse, ubundi ahora aseka. Nizo nshingano nguhaye. Arabumva umuntu atagiye kumira, turaba babiri. Uko ni uko.
Mujye kwicara kandi. Amashyi yako yasabiriza byango. Oya ndacyabakeneye. Rubyiruka. Mwajyaga muvuga ngo umwana araryumbe. Ntabwo ari ukuryanga ahubwo ni ugusangira barakebuye. Abantu ntibaryanga ahubwo barasangira. Ndumiwe mana yanjye. Kandi uyu munsi mbizi. Samu, urantunguye ku izina ry'Uhoraho. Uzi ko ntarinzi ko wakuze bigeze aho. Abantu nari ndimo mbanyuramo ariko hari itangazo bampaye kuzikurambagiza. Dore kimwe mbanje. Twagize abantu njya nitegereza. Mbagirize ya bikanca. Hari abakazana njya nitegereza mu isura nkabona iteye ubute kuyireba. Ukitegereza isura atari bwizagomba abasuderi ngo ibeyo iyi sura yakomeje ku izina ry'Imana. Wakwitegereza taye utari ku mana yanjye ugamije iki? Uyu mukobwa rindi afite taye nyarwandeze urete faranseze barata ntibagukomera amashyi. Hanyuma rero njyewe data yabonye avuga ngo amuhobere umuhobere umama we. Wabitewe n'iki? Ntabwo mbizi. Ariko abantu bambwiye ngo muhobere mu izina rya twese. Kandi uramuhobera ari bukwasi ku buryo ntawabunyuza akanyereri. Ubitegereza agire ngo ni umutwaro w'inka. Muhobere na ka kantu kavuga ngo nywa kumvikana bivuga bikavuna n'imodoka. Muhobere iri ntobero ntangarugero. Naka kantu kajya kavuga ngo nywa nigashaka kaze kuvuga ibivuga bikagice bitwara n'imodoka. Hanyuma RAE 787 A aparitse mu buryo butanoze pe. RAE 787 A aparitse mu buryo butanoze yabangamiye abandi. Nagende ikinyabiziga cye gishyire mu buryo bwa nyabwo. Urakoze cyane. Hanyuma Samu ndagira ngo utambukane Aline hanyuma mugane ku karima k'igikoni. Giri byiza mpaka mugire ibibondo mpaka musangire mpaka mudasaranganya mpaka muriri aka karima k'igikoni. Ati naho tuvugira umutsima ukoranye imboga ariko ndanyenyezamo ntanga amatangazo. Uzi ko ari butanga impano ntanyagikira agapapuro. Ubu tuvugana amaze kugira impano 87. Ntagire ngo ndaza kwibuka abantu 80. Utampaye agapapuro akuyeho ku izina ry'Imana. Mu mpudu papuro ndaza kudusoma. Utanyandike. Ubukwe nababaza abahanga babaza abantu bari muri ubu bukwe bavuze ko ari 2027. Ibintu byose hano biri guherwa na 7/7 n'umwuzuro w'Imana. Aha hantu hari Imana. Ahantu hari Imana, ahantu hari Imana. Ahantu hari Imana, ahantu hari Imana. Mana, nongeye kuguha icyubahiro wazanye umwuga w'uwe musi. Iyo umwuga uba hari ukuririmba wonyine, nari kujya mbwirirwa kandaburara, nzajya nkora uwe musi. Ati twongere dukate umutsima. Ariko izi ntizadije hari izi ntabwo zanyagiwe baza mushiki wawe niba izi bitaranyagiwe. Ati turishimye cyane. Ati uyu mutsima urahiye pe. Ariko iki gikoni ni danje. Ati reka tuwugere urutamye uyu mutsima tuwugere urutamye nimuwugere urutamye hanyuma murangiza kuwugera urutamye muri uyu muryango dusangira tudasaranganya ibintu birampaye inkare ibisa n'ibiki Imana yanjye. Shani ni bichi. Ariko Samu, bare. Iteka nitegeye tugize umushyitsi w'Imena. Nkawe niko bigenda. Ati uyu mutsima turawukata. Niturangiza ugane mu bantu. Ugere mu bantu. Ngayo nguko. Hanyuma rero Samu, nyuma y'ibyo. Congratulations. Ubuhanga bw'ibyuma nyikirizaga turakaririmba dukomeza. Samu, urwo rutamye ruhe mushiki wawe. Umva igikurikiyeho. Wari uzi ko ari ine ari mushyashya inaha.
mwereka amakaritsiye yina muratambika rweza amenyo yina munamanuke gahogo yina munamanuke mukeke gituza na rubavu byina hanyuma ujye kumereka ku musozi wa mwaka hari umugabo witwarisha mu nda yatubwiye ngo mu nda nta gufa riba yakatwereka ibihato binda batubwiye ngo ifi n'ifiriti birateguye ifiriti imeze kubifoke none ahangaha agasarade k'umugore kamurinda gusarara abagore abagabo badaheruka kugaburira abagore babo salade ndabahuguye ka karoti ugahaye umugore ahora kurota itecuri hahiye umugore ahora gutekereza iyo umuhaye dodo azira ikidodo ibindi nimo byuzuza nama igihe navugiye imbehe y'umugabo irasunikwa n'iterurwa turihuta RAF 175H cyangwa se H RAF 175H yadufasha nawe ayihare mperutse mu bukwe nsanga amagare niyo yafunze umuhanda ariko ahangaha ndumva ari ibindi bindi ndumva ari ibyisumbuye hanyuma ari ine ndetse na samu umunyarwanda yaravuze ko iyo niyo yotije imvura iragwa yihutishije byatunezeza kurushaho aho ngaho byatunganye hanyuma mubyeyi musabye mungu barambwiye ngo watubwire umubyeyi Theoneste mukabereye kiriya gice ibumoso bwaho ndi bambwiye ngo naho ifiriti birateguye ifiriti yabifoke mugasura amakaritsiye yino ubuhanga bw'ibyuma ariko muze gukomeza agapapuro ka mbere bise nsoma gahise kagwa kuri Vestine na Dorcas batambuke batanga impano
umuntu ufite telefoni ya gatoroshi nouveau model ancien model merci chérie bagore beza mbahaye umunota umwe nimufotore gatoroshi nouveau model nufite karasharamye ntasigare hanyuma rero abanyamakuru batatsindiriye isoko mbahaye konje itunguranye hanyuma hari umwana ufite umuvugo n'agapapuro kawe ka kabiri vuga umuvugo wawe hari umwana ufite umuvugo agapapuro ke ka kabiri nsomye nawe nawuvuge impano ye abafite impano z'ababyeyi nabo n'abatarazi turabahuje mu bujimu ngaho ndaje nje nk'ijyana nzanye n'inganzo yuje iby'ibirori ndatarine arine mpunda ubwo mbonye aho mvugira nimundeke mvuge imvaho kuko mbonye imvano ndetse ari ibishoboka nafata inzira nkagenda ndatarine umwari utamwaye umwari uzira umunabi ari nkundira uraranga nyamaza turi none ndabona bawe bose baje ngo bakurate ibikuragwije ni ukuri rwose uri rudasunga rurema imana yaragutatse iguha ubutore butangaje nabuze amagambo yabugenewe ngo mbivuge byose uko mbyifuza kuvuga ukuri sinabibasha kubivuga byose sinabishobora nta n'icyo nabona nakugereranya nacyo kuva ukivuka wahuye na byinshi ukuri ushimwa na buri wese ukunda imana utaretse abantu isuka ikuranga ubuzima bwawe gutegura gutaka ukaba ikirenga gutarama n'ikibusa ntawagusumbya n'indorerwamo yawe ibuka rya joro ridasanzwe ubwo wicazaga ababyeyi uti mfite ijambo maranye iminsi naribwiwe na Samweli kwa nkunda ashaka ko twabana n'iminsi asigaje ku isi uti nararisengeye cyane numva mwuka nkomeza cyane n'urukundo ruguma ruza mfata icyemezo ntababwiye nanjye mwemerera urukundo icyo gisubizo Samweli akibonye yahise ashima iyamuguhaye ahita aherekeranya imiryango ati nimumperekeze mu batambyi munsabire umwari mwiza yitwa Lineo Gahirwa Samweli umusore wacu cyangwa ukureba ibumoso bwawe urahasanga ikibasumba iryo zuba ryuje imirasire y'isano musangiye mwembi ikirezi cyahawe uburere bwiza
ufata neza umugore wawe si byo twirirwa tugutoza ababyeyi bawe barakutoje na pasiteri yashyize hake n'imana iri kumwe nawe Aline rugori rwera dore uvuye mu mfura z'abatanzi ugiye mu mfura z'i Rwanda uzaheshishemo umutwari wawe umukunda umukundwa wakoze twa turimo twinshi babatoje mudukore mutiganda amahoro aganze mu rugo rwanyu ijuru rito ritaha iwanyu reka nsaba ababyeyi ba Aline mu cyubahiro mbagomba kandi ndinginge bigire hino mbahe ubutumwa umwana wabo yabantumyeho mu gihe bagitambuka ni mu bamundagariza w'amashyini mpundu ayo mashya turagurika nk'utugori tw'imibera ntakwiye aba babyeyi nimuyabangire mwakagira imana babyeyi beza umwana wanyu atewe itunze no kubashimira uragahora imana muri bagenzi be rero yangiriye icyizere antoranya yitonze akinkundira gutume ku babyeyi nkunda magara yagabuye ubugingo ati wisanzure ariko wowe gusanga udasanze gafite byinshi bizira ishyasha urwibutso rudasibangana ahora azirikana kuri mwe amezi icyenda mu nda yawe wigengesera ngo adahungabana cya kimero cyawe cyiza umusizi agiye gusayutsa mu itonde rwose gato ngaho warwaye ubwo igitotsi kikomamanje izuba ry'impanga bagabanye umwana atinye ejo ntuzabe heza ntariye dutunge mvunika mukora kugira ngo ese mvuge ikindege kibabyeyi kibyabashimira ari byinshi ngo amashuri yarize icyo mutamuhaye ni uko mutari mugifite babyeyi ntashidikanya ko ubupfura mwamuhaye uzamubera imanza ikomeye mu rugo twe ari umuririmbyi yabaririmbira ari umucuranzi yabacurangira ngo ariko nak'imana imwarinde n'uyu muringane mwe bamutura ngawe nimwisubiriye mutwica abami twanyu muri ababyeyi b'intwari niba bamuhagarizaho amashyi y'umuntu yari umusizi usiga ibisigo mu misango abatamuzi bagasigara basobanuza n'umuhoro esita ni ukuri utagutumira mu bundi bukwe sinzi uwazatumira pe uzavuge n'indi mivugo hanyuma pare n'amarenda ndagira ngo babahe inkoko zifite inkoma zibabuye neza wa mutsima muwusangize ababyeyi hanyuma tujye mu mwanya w'impano nyirizina Aline ntabwo ari umuyede wawe n'umugore wawe niyo mpamvu ndajya akoresha ijambo umugore wawe ku mugore umutsima jean musangire ngo ntimuzajya muryana ngo kurya ntabwo ari ukurya ntabwo gusangira muzahore musangira ntimuzaryana muragahore musangira muragaho musangira nuko turabashimiye pare n'amarene imbehe zabo nimuzitereka aho ngaho hanyuma marene utwaze seriviyete Aline mugane hariya hanyuma pare ndetse na samu mugane hano ese mwazanye ipantaro kimwe sha marene seriviyete ziri he marene Shimana, kimuhaye ibirori byiza
irasa uko abonye umugore mwiza mutangira ubuhamya mu buryo bwombi ari mu buryo bw'umwuka no mu buryo bw'umubiri ubonye umugore mwiza useye imana afite ikinyabupfura kandi ufite n'impano nziza zo gukorera imana ikindi ubonye umugore uzi no gukora mu buzima busanzwe mbese tukwijeje byinshi ku mugore mwiza ubonye twateguye impano Shiro turayikugezaho ariko mbere na mbere kora Shiro ibamo imiryango Aline nubwo agiye gutya ariko agiye ari mere wa famiye yabaga muri famiye yari mere ubwo twahera ku mpano ya famiye Adonai turabanza kuzihamagara famiye Adonai hanyuma impano ya kabiri tukugezaho n'impano twateguriye nka korali kugira ngo nayo tuyikugezeho hari undi muryango uvutse vuba iyo tugiye muri soti hari ahantu Aline akunda kwicara mu modoka aho hantu havuye famiye yitwa undi wani famiye ikaba yaduteguye impano reka tuyimugezeho dutange umwanya murakoze cyane barakoze cyane abakorege ba Samu na ba nyirasenge ba